hari umuperezida ugiye gupfa. Agiye gupfa mbisubiremo ngo agiye gupfa. uwo muperezida twamusengera wabonye ari uwuhe? Gereyo ugomba kujyayo kumusengera. njye kumusengera mushyira n'ubutumwa bwe. umuperezida yego. aryubaha ni hehe? aho ni amajyepfo. amajyepfo bivuga hebwa. ni ukuvuga ngo hari amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba. dushingiye aho wicaye rero aho yaba ari mu majyepfo. amajyepfo. uba Imana yagutuma kwa perezida ukabanza kubivuga kuri kamera, aho nta muntu ushoboye kubifata nka puranka cyangwa akabifata nkaho wishe message. nagize ubwoba bwinshi, nyemerera dufate umwanya dusenge, nitumara gusenga utambutse nimero Emana we Yesu we ingoma yawe ni amamare. Nimugira amahoro ya Nyagasani. Twongeye kubasuhuza tubashimira yuko mwashyize umurongo wanyu ahangaha Imana Irahari TV, mukemera kubana natwe mudushyigikira muri uyu murimo wa data. uyu munsi twongeye kubana n'umukozi w'Imana Eric Mugabe. turacyari mu kwezi kwa mbere, turacyari mu matariki ya mbere y'umwaka w'ibihumbi 2025. turagusuhuje. murakoze cyane. umwaka mushya kuri twese. turacyawifuriza nyasubura. nibyo tugomba kwifuriza. igiye irarangiye. tugomba kwifurizanya umwaka mushya. igihe cyose ukwezi burya kutararangira kwa mbere tukiri umwaka mushya. ariko urabona ko ibintu byose byagenze neza. ariko ngo hari ukuntu mu ntangiriro z'umwaka Satani bari gukora cyane. arakora ariko hari abantu benshi bataha muri uko kwezi se. nyine mbaye mvuga uko abantu bavuga ko mu ntangiriro z'umwaka abantu benshi bajya bataha. ahubwo umwaka urangira. umwaka utangira unarangira nibyo ngewe nzi. buriya kuri kwezi twagenda uretse ko abantu batajya babyumva cyane ngo babyumve, ariko kuri kwezi nakoresheje umutwe cyane. cyane ariko reka mbanze ngushyire imbere cyane banza nsengere mbeshaka reka. yego. mu izina rya Yesu Kristo turasenze, duhamagaye umwuka wera w'Imana n'imbaraga z'Imana urukiye kubana natwe. icyo twirukanye ni imigambi y'abadayimoni. mu izina rya Yesu Kristo duhamagaye umwuka wera w'Imana no gukora kw'Imana ngo message igiye guca aha hantu Mana abayumva ntice mu gutwi ngihingukire mu kundi, ahubwo twiyoborere, utuyobore, ubane natwe, uduhe umugisha. icyo twirukanye n'abadayimoni kirogoya kwa jina na Yesu Kristo. mikoro turazisengeye, kamera turayisengeye mu izina rya Yesu Kristo. imigambi ya shitani yose turayirukanye, turasenze ngo ikirere ugihumanure, wohereze umwuka wawe wera abane natwe, akorane natwe, abadukurikiye barwaye nibakire gukira mu izina rya Yesu. umukozi wawe Mugabe komeza kumwuzuriza imbaraga, amavuta mu izina rya Yesu. ukorane nawe by'ubutwari. data turaguhamagaye kuri uyu munsi kugira ngo yeshe icyubahiro kandi ubane natwe muri iki kibwiriza. bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. ndetse guha umugisha cyane. Amen. Atubusangire. nandi bamvuga ngo uko kwezi kwabaye kwiza. sinzi ni kwezi kwa mbere. kwezi kwa mbere kuva ku itariki ya mbere kugeza kuri uyu munsi wa none. ntazuba. yego. haraharwa kavura karinganiye. mbese hameze nka hahandi wa murembye aririmbye ngo nibamurangira aho hantu hava izuba rike n'akayaga gake.
ngo ndababajije ngo ni mu ndangire rwose tugire ahantu inyamaswa zumvira abantu, mbese ahantu haba ibiti bitoshye. Benshi bongera ngo barabibona nabo ku kwezi kwa mbere n'ukwezi kwiza. Reka twarasenze, twarasenze nta zuba. Buriya abantu benshi batinya izuba, ariko iyo hameze gutya urabona ko hameze neza, hameze neza, haratuje, nta rusaku, nta zuba, nta mbeho, mbese ni bya byiza twatangiye kujyamo. Abantu bakomeze rero babe maso, bakomeze basenge. Ariko byaba byiza tugiyemo nibi birahari. Kuko hari igihugu nabonye, igihugu nabonye kitorohewe. Ushize twavuze Mozambique, ariko hari n'ikindi. Aya ni message ikomeye ngiye gutanga. Hari umuperezida ugiye gupfa. Agiye gupfa, agiye gupfa, agiye gupfa, mbisubiremo ngo agiye gupfa. Umuperezida yiduhe message neza. Ni umuperezida ugiye gupfa. Kandi agiye kwicwa n'uburwayi bukomeye. Tumusengere urupfu ruhagarare. Nanjye nibyo mazeho iminsi. Kubera ko ubushize waravuze ngo hari umuntu uzwi ugiye gupfa, ntitwamenye ko ari mushiki wacu. Abantu turabinegirija, twagiye gushiduka yagiye. Ndifuza yuko uwo muperezida twamusengera. Wabonye ari uwuhe? Aryobaha ni hehe? Aho ni amajyepfo. Amajyepfo bivuga hebwa. Ni ukuvuga ngo hari amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba. Dushingiye aho wicaye rero, aho yaba ari mu majyepfo. Amajyepfo arahaze. Aho ni mu burasirazuba. Kandi burasirazuba si iwacu se. Sawa, burasirazuba sawa. Yego nyine gutya muzabugesera. Burasirazuba gutya. Burasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyepfo, amajyaruguru. Amajyepfo aya ura Tanzania iri mu kihe gihugu? Iri mu kihe gihugu? Ni burasirazuba. Tanzania iri burasirazuba. Hanyuma ko Uganda nanjye ntabwo mbisobanukiwe. Ntabwo ndi bumuvuge, ahubwo ngenda musengera, kuko ibi bihugu byose ntekereza njyayo njya gukora umurimo w'Imana. Ejo ntazajyayo ugasanga baranyikubitiye. Si byose umwuka mubi uratwumva. Uganda njyayo, Tanzania njyayo, Burundi njyayo, cyokoraho ntarajya ni Kongo. Mozambique njyayo, n'ahandi njyayo, Malawi ujyayo. Yego. Ntako ushobora kubivuga byasohora bati wa munyagwa niwe wabivuze. None njyewe ndashaka ko ikintu Imana yerekanye cyose
tuzajya tugisengera. nanjye niyo mpamvu nakubwiye ngo niyo mpamvu ubona mfite intege nkeya ndimo ndabisengera pe ariko birakomeye. uzi gusengera umuntu utabasha kwegera cyangwa ngo anaguhamagare atavuga ikinyarwanda ariko bwari mu mwuka barabyumvara ngo narangiza umubwire icyo umubwiye byakire. keretse ufite umusemuzi ariko Imana yagutumyeyo yanampana ururimi mbivugamo. oya ishobora no kutaguha ururimi bivugamo, ariko ndibaza abaperezida benshi bafite abantu bashobora kubasemurira mu gihe cyose haje umuntu uvuga ururimi rutari urwabo. numva rero wanasenga ukazajya ngenda musengera. numva wamusengera ukajyayo kumusengera. nkajyayo kumusengera. yego. Imana yagendana nawe. ariko ku cyane batarimo kwemera ubuhanuzi. nuko rimwe na rimwe abantu benshi babeshya. kuko rega burya n'umuperezida nawe mufata nk'ubuhanuzi, mufata nk'umuntu. Perezida ni umuntu ukomeye. arakomeye ariko ni umuntu. ni umuntu ariko buriya ni umuntu utandukanye n'abandi, yungirije Imana. ariko ni iki? ni umuntu. ni umuntu. ariko Imana imurengere. sinzi igiswahili, sinzi icyongereza, sinzi ikigande. Imana izajyana nawe. turaza kumusenga ubunya tukamusengera. haguruka umusengere. ariko birakomeye. n'ibikunda Imana igucira inzira umushyira ubutumwa bwe, kandi izajyana nawe n'abadukurikiye bagufashe gusenga. birakomeye ariko kandi ni ibintu bigiye kuzenguruka isi yose. ariko igihe cy'imperuka cyageze. bigiye kuzenguruka ibihugu byose. ibihugu byose. cyane cyane ku bantu ndabivuga gute se, hari ibihugu byasinye ariko amasinya byasinye arabikoraho. ntabwo byoroshye. igihugu cyose kizi ko cyasinye kuri ariya masezerano ya amahoro kizagera. bivuze kandi uko byagenda kose keretse Imana yonyine. ariko abantu bamfasha gusenganya nicyo ndimo nsaba. abantu bamfasha gusenga kandi nshobora kubivuga gutya bakavuga ati ubu ni iwacu hano. hoya ntabwo ari iwacu hano.
ariko ni umuperezida uri mu gihugu cya Afurika, tugomba kugira gute? Kumusengera. Abantu rero bamfashe dusenge kugira ngo Imana impe uburyo nzagereyo. Ugomba kujyayo kumusengera. Njya kumusengera, mushyire n'ubutumwa bwe. Umuperezida. Yego. Bose barabyumva. Barabyumva. Abantu barabyumva. Tuzagusengera. Imana nayo iramvuna. Dore impamvu imvuna n'isoko binjyanye kure, ariko ubwo ifite n'impamvu. Hari impamvu. Hari abantu burya bajya bifuza umuhamagaro nk'uwacu, ariko hari abatawushobora. Ako hari Imana ngira ngo ifite n'ukuntu ifata umuntu. Ntekereza ko utagira umuhate, utameze nk'uko umeze, sinzana muri biravuga ngo umurimo twahamagariwe tuwukorane umwete, tuwukore tuwukunda. Umurimo wanjye ndawukunda kuko niko kazi kanjye, ariko icyo ngira ngo mbwire abantu, hari abantu baba bifuza ko bamera nkatwe. Yego. Ariko kumera nkatwe ntekereza ko niba batabishobora. Nk'ubu ukurikije umunaniro mba mfite, ijoro mba ndaraye, ngira ngo mvaga ko hari n'abampamagara ati tuze, ntabwo byoroshye. Kuba Imana igutumye kwa perezida ukabanza kubicisha kuri kamera, ngo nuko yenda batumva ururimi yenda uri gukoresha, cyangwa yenda badakurikira iyi showbiz. Ese abantu ntibashobora kubibona nkaho atari byo cyangwa ari pranka? Ariko abakumva barahari, aba nibo tubwira, aba nibo jya mbwira. Ababyumva babyumve, abatabyumva babireke. Kandi nibabyumva babyumve, nibatabyumva ni akazi kabo. Twebwe n'ubundi ngo ujya gutera uburezi arabwibanza. Hari perezida wacu, naba namaze no kumusengera kare, nubwo n'undi nateye ikirenge cyo kumusengera, ariko buranga ujya gutera uburezi arabwibanza. Ntabwo wasiga ikibazo kiri mu rugo ngo usohoke ujya ahandi. Oya. Muri make ushatse kuvuga ko hano nta kibazo gihari? Nta kibazo dufite. Hanyuma se ako bene kumva bumve ndimo mbwira. Yenda ikibazo nari nkubajije ko utacyumvise neza. Kuba Imana yagutuma kwa perezida ukabanza kubivuga kuri kamera, aho nta muntu ushoboye kubifata nka pranka cyangwa akabifata nkaho wishe message, ntiyumve ko mpamvu yenda ari ukugira ngo abantu bagufashe gusenga, cyangwa uri gutanga abagabo kugira ngo nujyayo ari ryo gare ryawe. Kuko hari abantu benshi bagiye bajya ibwami ntibagaruka, ntibaveyo. Yaba ari ugutanga abagabo kugira ngo bazamenye ngo yagiye aha. Ntabwo ntanga abagabo, kuko Imana igutumye ahakomeye, nawe ugenda ukomeye. Yego. Ubwo rero ndatekereza ko nta mpamvu n'imwe ntariho ntanga abagabo. Ubundi nkunda kubwira abantu bumva. Nkunda kubwira abantu bumva. Ariko abatumva ni akazi kabo. Yego.
ntabwo ari kuba mvuze iyo mesaje ari uko nyitanze kubera ko ari umuntu ukomeye ko Imana iguhaye mesaje ntabwo iguha mesaje y'ukomeye gusa iguha n'iyaboroheje cyangwa iyo woroheje gusa iguha ni mesaje y'abakomeye kuko twe nawo muhamagaro dufite yego tugomba kubwira buri kiremwa cyose gifite ubumuntu umuntu aho ari hose nzamubwiriza niyumva yumve natumva birekere ko nzaba nagize nte wamubwiye nzaba namubwiye. Reka turirimbe indirimbo yego ni indirimbo y'105 amasezerano yose uko Imana niyatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu isi ni bizavaho haleluya ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano ni bizavaho haleluya ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano jyukora nk'Aburahamu ubura amaso yawe bari nyenyeri wizeye amasezerano ye isi ni bizava haleluya ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano mu mwijima wo mu nzira twizere Imana yacu hasigaye umwanya muto izuba rikarasa isi rero isi ni bizava haleluya ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano no kubyo tubona mu isi tuguma n'ukwizera nubwo turushywa n'abantu twizere Imana yacu Yesu ni uzadufasha mu bitugerageza isi rero isi ni bizava haleluya ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano mu gihe tubuze inshuti tuguma n'ukwizera Yesu ni we nshuti nziza izahorana natwe isi rero isi ni bizava haleluya ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano. Amina. urakoze cyane. Uwizera
ngo isi bizavaho ngo n'ijoro riveho. Yego, ariko uwizera wese azabona ayo masezerano, azayabona. yego. Ni kuki abantu batizera ijambo ry'Imana? Ni kuki abantu batizera ubuhanuzi? Rimwe umuntu yigeze arandika ngo Mugabe we, ngo rega n'abatakwemera ngo Imana izabemeza. Yego. Ngo kuko ibyo watubwiye byose nta kitarasohora. Ariko muri komantere y'ejo bundi sinjya ntinya kuvuga ikintu nabonye. Hari n'uwanditse aravuga ngo njyewe ibyambwiye sindabibona. Bitegereze nawe uzabibona. Umunyarwanda yabyaye umwana mwita Ribera Kurora. Ribera Kurora. Tegereza nawe uzabibona. Gusa niba ntibuka neza biraba atari bibi nakubwiye. Ndumva nifuza ko dusengera urugendo rwanjye. Gerageza ubwoba. Nta bwoba mfite. Ndumva nifuza ko nimba yenda wari usoje njyewe nta bwoba mfite. Imana yacu izanategeka reka igihugu cyohereza indege ziguhara ku kibuga tujye turashaka Mugabe. Ntabwo byoroshye. Njye nzajyayo kandi nzavayo. Kandi se kera cya kimwe tugiye gutangira, ariko ndi mu mwuka. Ababyumva babyemera babyemere, abatabyumva babireke. Imitaje yihutirwa. Urabona kwa kundi urabona ko nuko iyo misale nayo imeze yihutirwa. Yego. Ako uzi ko hari ibihugu wagira ngo ntibisenga, ariko igihugu cyacu cyo turushiriza ibindi ngo ni Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Ni yari Imana ya kera. Iy'ubu yirirwa mu Rwanda igataha mu Rwanda. None iyo Mana ya kera bavugaga ni hari ibyo bitaga kubandwa. Ntabwo ari iya kera rega, Imana nimwe kandi yahozeho. Noneho urumva hari Imana y'u Rwanda, hari Imana y'Abanyarwanda. Kwako no umuntu ingwego ko Mana y'u Rwanda. Yego ko Mana y'u Rwanda. Ubwo ngo yirirwaga ahandi igataha Gasabo, igataha i Rwanda. Niho uwo mugano uturuka. Noneho wabishyira mu mwuka ugasanga ari kwa kundi umuntu amara igihe kinini ategereje Imana, ari ku munsi umwe agahura n'Imana. Bibiliya irabivuga neza ngo ushoboye kurarurira mu gitondo impundu zikavuga. Niho rero umuntu n'uyu munsi agicumugana akavuga ngo Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda, ku munota wanyu mukabona igitangaza cy'Imana. Mugabe nagize ubwoba bwinshi, nyemerera dufate umwanya dusenge, nitumara gusenga utambutse nimero ya telefone, ahasigaye Imana izagendane nawe. Kandi n'abadukurikiye badufashe gusenga, yenda tuzongere kukubona amahoro. Abantu badukunda badusengere, badufasha gusenga. Kereka nimba hari indi message wari ufite yenda nk'aba. Aya nta yindi message mfite. Turasenga nabyo bitarenze umunota. Karibu nisengesho.
Imana nziza, Imana yacu, Imana idukunda, Imana ireberera abanyarwanda, Imana ireberera abo waremye bose, turagushimye aya masaha, iyi tariki, uyu mwaka 2025, uyu mwaka turawusengeye ngo dushyireho uburinzi bukomeye, uyu muperezida uzamurinde umuhagarareho mu izina rya Yesu Kristo, umurinde uburwayi bw'umutwe mu izina rya Yesu Kristo, ndamusengeye. Ni kenshi wamumenyeretse kenshi ukambwira ngo mukomeze umusengere, ngo ariko umusengere mwami naramusengeye, ndetse umpaye na message yo gutambutsa. Bana natwe rero turinde, tugire neza, tukugeraho umugisha. Kristo uzatujyana dushyitseho amahoro, kandi tugaruka ntituzagushima. Tugire neza, tukugeraho umugisha. Turabizi abakomeye badufata nkaho ntacyo tuvuze imbere yabo, ariko ndakwinginze ngo uzigaragaze, uzasange yagezeyo papa, uzigaragaze nk'Imana kandi uzamukoreremo. Ndasenze kandi nizeye kubyumvise, kandi nizeye ko ubikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Urakoze cyane, reka tugushimire ko tugusabe kugira ngo ubanze utambutse nimero ya telefone. Nimero yanjye ni 0782 96 97 41. Amazina ni Mugabe Eric. 82 96 97 41. Yesu abaho umugisha.